hoshi uramukobwa nakubye oya hoshi nabindi bintu nagurishije n'ingurube zanje zose uramukobwa niyo yaba yarakoze uburaya bwa Mariya n'Amagadalena arayama aragama dore tugeze hoshi ubu butoalete umeze nk'uburundi siwe fungura niko muko ni wewe amafaranga ganje gari bose nta mafaranga mfite uragama ingurube zanje zarashize dore n'uyu boss dore n'uyu nayaduka gira bwangu bose nta mafaranga afite rwose undateye iyo nzobe bose mumbabarire ibishimbo byarumye amatungo yanje amafaranga rwose naramubuze ntegereje ko yamamagara kuri telefone rwose zahita nyagwa oya ntabwo iyo nasi ntabwo ndayasika ariko boss kawushishure boss umva manzi kangishishure uretse twumvikane ho gato kumvikana iki cyangwa uretse ko mbanza uyu mukobwa ari inzobe yemenza mufite ibintu mu Rwanda ibintu dupanga nabanza naje gucyase babara rwose mfite ibintu naza guca dufite inyandiko iyi si inyandiko nyandikira ndabizi ko hari ntabwo mbihakana ariko nta bushobozi mfite none ubushobozi babushakira iwanje cyangwa ngo temu akashwigo bibone hari umuntu wari kumpa amafaranga niwe ntigereje iki we uri kumbwira iki waza uri kumbwira ngo bose ariko mugiye kuzanyenesha se oya bose nawe uri umugabo reka twumvikane umugabo w'iyi minsi numvise muri quartier umugore wanje bari gutanga amakuru bose bari gutanga amakuru amashongori yewe narimba kumbuye komera uganye he ngiye kureba wa mukobwa wacu nako ningirwa ngo afite ubukwe sinabyo komera ugase byarapfuye byahereye nta byapfuye ahubwo ibyo wari uri gukora ndi kwa gushakira udutunga ubwatsi nahira zankwavu zawe uracyazoro ndazoroye fata ubwo bwatsi tugendera rumerekeze dusubireyo tujya kumureba ko nari nciyeyo nawe uhari ubwo yaba yagiye umuntu w'umugeni kandi arazerera cya yaba ari munsi y'urugo cyane kubyuka arabunga si nkaho ari inzererezi we tugere kumubaza ibya musaza we mubaze n'ubwo bukwe bwe yego ngafite ubukwe mu cyumweru none ni wowe ugiye kumusohora none se wareka tugategereza ubukwe ko mu bukwe batanga amafaranga menshi n'amakara akazayaduhereza bakoze ubwo bizashoboka rwose nzayatanga nje sinzagaruka hano iyo nzobe nasiganye kubisemo urusha ngo mu bukwe bagize bahereza amakado ngo n'amafaranga suzi ko si babitangaga yavuze ko aribwo ubwo byose azabitondeke amakuru nje ndayafite boss ntabwo uziri kugaruka nabari bagutwerera kugende mu maye make ntabo boss buriya yashoboye iki cyangwa mufite utangiye kumuvugira nta kibazo kirimo none si umuntu ufite ubukura biza bafite ibibazo byinshi ushobora no gusanga yarayakoresheje mu kuza gufatira iye mu katanumiye ko yagize ubushobozi bwo kuza kuguza nagize isoni rwose zo kugutumira nje sinzagaruka hano weho ahubwo nuko tuzabuje sikanze nkubwira dore uyu muntu uri kubona turamutse tugiye kumwishyuza yarakoze ubu twaba tugiye kuburana n'abantu babiri reka uyu muntu abanza twishyura uretse reka abanza twishyura uyu mukobwa suvuze ko bayatanze bari gukoresha ibyo gufata amarembo n'ibindi ikibazo ni ukuvuga ngo twafatanyije hehe uretse muhungu uretse ariko none uramusora amaze imyaka ingahe mu mujyi uretse n'akabazo nyakashara utu tubazo suzi ko harimo amafaranga imyaka 3 Jumva rero nje sinzagaruka ubundi bose kajya kuja mu rundi rugo wari kuyinzu tukayigumana kisumbuga ntazashobora kwishyuza abantu babiri imyaka 3 oya ariko bazaba barisuganyije bose ubundi inzu y'udutegura bashize bamwe ko gutama bate nayarimo cyane ayanje bakoresheje ariko nta kibazo nje sinzagaruka hano uri kumva
ni imbabazi nkugire nanje ndi umubyeyi izo ni impuhwe za boss ubibona nzagaruka amafaranga ganje ngabone. Oya boss ntabwo uzigera ugaruka kuko ndi kumva ari kuduhereza icyizere nkazaduha amafaranga. Je ntabwo nzagaruka hano ndi kukubwira nimvaho ngiye muri Misiri nzaje narayo. Dore wa muntu wa mbere mfite ni amafaranga mari imyaka 3. Oya rwose nzibwiriza nzahita nguhamagara. Ubu samaze kunguka ngahe? Nzahita nguhamagara. akoraga ibikomeye ntabwo uyunguyu ingurube zanje utagira ntabwo akunda igitsina gore ni padiri ni ingegerera ngo uzungu afite umwana se niyo bari gukwiye abana bo kumaze iki ugomba kugahama. Nzayaguha rwose mbabarira ihangane. njaga amafaranga yo gutuma umuryango wanje urarutariye ntabwo bino bintu biri kuva ubusi subundi bivuga nka gutwerera nawe akaba ari we w'umujana nkamenya ko nagatanze n'umuhungu wanje wenda bonye oya boss ibyo tubireke ntabwo ngiye kubana n'indusha ubwo nyine ubwo nuko nyine ugafata umwanzuro tugenda none bigende ubwo nuko nje sinzagaruka hano nzumva uri kumbwira ko amafaranga yayaguhaye. dore ejo ndashira kandi gakoni ku mafaranga y'ubwiku aje arunguka nta kibazo ngaho ugire bwangu. Ariko mana yanjye koko ko mbona ibibazo bindembeje musaza wanjye yaragiye ku kagahera iyo ngiyo amadeni amakoperative ari kuntera buri munsi ubu koko mana yanjye koko nzagire ne koko ibibazo bizagarukira hehe koko. Ishyano ryavuye mu Rwanda. Ni ibibazo sha mwana wa mama. Yewe ndi kubona tuhageze muko. Tureba twanje hano. Ntabwo nshaka kubisigira. Ntabwo banzi. Yemwe muri aho kwa Zamina. Yemwe kwa Zamina muri aho. Zami. Mwabuze mwa uraho Zami amashi kugenda utumbeshanga isanzwe n'iby'iyi minsi abakobwa none ndi kubona ufite akamwanya ku munwa dawe banze reka mbazanire agatebe cyagira n'intera se ko ego muhawe wabuze se noneho ibi ndi kureba si ubwo ni ibi ubwo ibi ni ibiki ndi kureba murihangana mwicarane ko byagenze we wankubita urushinga kanguka buriya ntandi kuroba mwicare kandi mbarebera akantu mbarambikireho baramukokoye bamugeza utuntu wose asigariye aho nahabige muze mwicare kwiyaranja none se Zami nawe nicara gereka nkubaze wari umeze ute bimeze bite hano wawe bisanzwe nahuye n'ibibazo nyine nawe urabibona n'agatebe nkigira mu ese ibibazo wapfushije umuntu ko nzi ko nta mwana wari wabyara wapfushije ubukene kurya byangendekeye nahuye n'ibibazo bitandukanye bizi ubukwe twari ibintu byinshi geza aho ngaho utivuga icyo harya ubundi ufite ubukwe harya si mu cyumweru kimwe ngira ngo niba nibeshye mfite ubukwe none se umuntu ufite ubukwe kuri kuduha amabuye nako ntari amabuye ni icyondo gisuku ngo twicareho musaza wanjye ko yapfuye asize ibintu intebe zagiye none se ko bizi muri kino gihe gukoresha ubukwe uburanzura turumbuye byose warabigurishije ngo ugiye gushaka umugabo
ese ubona yo kujya ku mugabo wose kuko nta kintu ufite narabigurishije ubundi siko ndeba n'ubundi isura yawe siwavutse mureba ariko dore n'ubundi isura yawe yakanyaraye wowe rwose nabivamo ni ibibazo rwose ubyishyiramo umusaza wawe we bitewe umusaza wanjye rwose kuva yagenda ntarahindukiza amaso inyuma ntaragaruka rwose nta n'ikintu ajya kohereza nta kintu ajya anyoherereza rwose nta makuru ye yego ubwo rero nawe uravuga ngo ni ubukwe ubu si ni ubukwe ahubwo ni ingirwabukwe cyose muko muri uru Rwanda rwacu ko ngize imyaka 50 narazengurutse kumva ko u Rwanda rwose ni ariko ntago nigeze mbona umukobwa ukumugabo wowe ugiye kuzanishana mu gihugu cyacu wabura ibibazo utese ngaho mbwira nawe twese ba mama baradushingiraga ba data bakadushingira none wowe ugiye kwishingira noneho wiguriye bigiye n'umugabo ariko shanga ntago wakambwiye gutyo ubu wishimiye yuko ntago umeze nk'abahangaha muri uru rugo uri kureba ugejeje mu myaka 30 koko ngana gutya byakushimisha ubwo ruko rero nagushimishije koko ubwo rero urasutsa amahomvu urahusukanu yahongura vuze ubwo suvuze geregetari muhango ubwo ravuze imyaka 34 ubwo si ubwo nta soni ufite uburyo wadusebye ukadukoza isoni mu muryango siko yarabansigiye ngo mbareberere none ahubwo muri kunywe musaza wawe yifashe gutya aratoromye aragiye cyangwa sha mwarabipanze kugira ngo ukore amabi yawe adahari umuntu wenda wari kujya raza akakundegera ati mushiki wanjye ari gukora bari gukora aho nawe wasanga gutungiye hano mu nzu shanga ibyo rwose uvuze ntago nabikora uko kure ubu wasanga gutungiye muri iyi nzu ya musaza wanjye mukaba mwarayigize indiri y'abagabo umwe yinjira udasohoka kuko nkurikije uburyo wihebye wowe uzazana n'akatari kazi n'aha mu gihugu cyacu shanga ufashe nk'indaya ubwo urabona nazana umusore nk'abana n'abangaha rwose none ubundi utariyo ni gutugura umugabo muri iki gihugu cya Kagame gifite amahoro shanga nawe ujya ureka koko shanga wajya ureka koko mukuru kubona amaze gukura rwose koko kandi uriya musore narabukuru icya mbere cyo ntabwo iwacu turabashingwe ntabwo dutera umwaka mbwira sobanura mbyumve neza ni gute wowe wifata ibintu byose ukabimara mu rugo ngo ugiye kugura umugabo nese ko nari nsazi yahangaha koko ko nari nsazi yahangaha ushaje se abashaje bose ni bake ni buriya wariyandaritse nyine wifashe nawe shanga nariyandaritse hari inda ntwite cyangwa hari umwana ametse koko ku buryo wavuga ngo nariyandaritse wabibyirwa n'iki se ubundi ushaje gutyo namenye ukuyemo zingana ko akiri kure njye gumya nakunyuzamo n'urusha ugize amahirwe umugabo wacu ubanza ari umamagaye iri shanu tuzaniye hano mu rugo sigara umuvugisha shani sigara umuvugisha kuko ngewe nkomeze kukareba n'isura yawe kakantu kagiye guca umuco wacu wa kinyarwanda ubundi ngike musaza wanjye cyangwa uri umuzanano ushaba nawe uri kumwongerera ibibazo nawe ugiye kumuvugira cyangwa nawe ugiye kuzaba nawe ugiye kuzaba ubu se nagira wowe akagira ibibazo by'umugabo koko wenda uyu nguyu we turi no kugenda ihanganisha kumwihanganisha kisindusha kuki kuko nacanyaza wamba bari ukaba wihanganye koko kumugabo uzamubona wenda si udufaranga uri kutubona basi udufaranga sindukura ariko urabona ko ibintu byose nabigurishije byashize mu n'intebe n'imyenda kuki uri kumbona ibibazo ari ibibazo shangazi urabona ukuntu yabaye no kugukubita yagukubita ahubwo nanjye kankusige ngende ataba ari kumbwira ngo nshaka kumera nkawe gusa Imana igufashe baye ntangane ibibazo bigomeje kumbana ibibazo shangazi kariwe nari nsigaranye none nawe akaba anyihakanye mana koko nkora iki nziyahure koko ubusore mureke nkora iki koko mana isi irandambiye nta kundi nabigenza nawe natakira abo nagatakiye ni shangazi none nawe aranyihakanye reka njye mu buriri nta kundi nabigenza mubyeyi mwiriwe
wiriwe amakuru y'iminsi amakuru ni ay'iyi minsi nyine ko mwabuze ko mutakiboneka barabuze ibibazo nyine muri iyi minsi byabaye isoro nta no kugera iyo mu misozi ngo murebe ukuntu tumeze murebe niba turi amahoro kandi nyine uri kureba nawe naje kubasura inaha iwanyu nari ngiye kwa mukobwa wawe mu biki se kandi nari ngiye kureba ko za nkwano yaba yarazibonye wa muhungu ahize mu rugo ariko koko nawe ungana uri uwo kubaza ngo umukobwa aho umuhungu wawe inkwano nkaho umuhungu wawe yamukoye ngo twe tugukwere hoya niko ibintu bisigaye bimeze ibintu byarahindutse mbese ubwo nawe urashigikiye ngo umuco wa kinyarwanda ucike tugomba kugendana n'ibigezweho nawe ungana utyo koko ubu pe ku myaka yawe ubu kuriye ubusa nk'igihaza ntabwo ubizi ko mu muco wa kinyarwanda wacu gukwa umuhungu bitemewe ubwo si ubwo nkawe warerewe hehe warezwe nande ibyo byari ibya kera reka mfe kugerayo ndebe uko byitwara ubona abantu bakuriye ubusa nk'ibihaza kabisa bambaye amapantaro ngo ni abagabo naho kumva ibarutwa n'abagore umva nyine umva mubwire umva rero nkubwira niba ari zamena ugiye kureba musize muri siterese nanjye turasereye kandi ari kurira ngo nta n'urupfumu yafite ibintu byose yaragurishije niba agurisha abazanira ntago mbizi niba mukeneye ko azagurisha n'amagara ye kugira ngo abashimishe abahe izo nkwano mukeneye ntago mbizi ariko ubundi wa mugabo bikankubaza umuhungu wawe yagiye muri we sanya amagi iyo agiye gusoba yihagarika amata baranywa uwo muhungu barakwa ibintu byose n'imirima ya musaza wanjye igashira ni muhunguki nta magambo ufite yo kuvugana n'abagore ubundi abagore mugira mu mutwe hasi uragagenda ugaherayo urabona ngo kiravuga ubusa di bikorye gusa mwiriwe ukazana mwiriwe amakuru yo kwirirwa muri aho murakomeye ni amahoro nari nje kwibutsa ya gahunda narabonye mwarakerewe cyane ntabwo nakerewe mwari mubizi ko musaza wanjye yari yaragiye atarahari ariko muri iyi minsi agiye kuza uko tubitegura mutebutse mubyihutishe kuko ndabona umuhungu wanjye agiye guhera ku nshiga rwose mubishiremo imbaraga rwose bive mu nzira kuko nimutinde nzamwihera abandi ndi kubona mwebwe mwanza nta bushobozi mugiye oya daho araje muri iyi minsi ntabwo mu kino cyumweru arabageze n'ahandi amezi 6 yose warambwiye amezi 3 none bibaye 6 nihikubita mu kwa 7 hari igihe muzasanga nisubiye oya kwa 7 ntabwo kuzageramo mugire mutebutse namwihera abandi sawa kandi mwari mukoze murabe mwiriwe muze kumfungiraho mumfungiraho zami nazitara makuru y'imezi nzabe yaratamutse aha nese ko ufunze ibikapu uragiye yanesubira mu gihugu cyawe harandambiye subiye mu mujyi ngiye guhana imbere ushakire musaza wanjye ubukwe buregereje kuva yagenda ntaraza musaza wawe cyaje umwe w'igikarasi umwe hajya bamwitaga nde ari gashuhe mwita gashuhe ra wo nguwo yego mana y'u Rwanda yagiye hera muheruka kera
yagiye mu mujyi imyaka 3 irashize. nawe se yagiye mu bikira Yagiye gukora akazi nk'abandi bose. amafaranga yaragwishe Ubu arayafite pe imyaka 3 yose. uko byagenda kose niba uzi ko yagiye i Kigali Oya arayafite ndabizi. none ubwo se mpa nimero rero hajya ngakorera he ngakorera Kuranga i Kigali. Iyo naragera i Kigali se. Kigali kari ngari ubwo namya ari he kweli Ese ko mbona bagari Nyamira. Nyamira Ni i Kigali. yari mu minsi iri imbere ndajya gukorerayo bari undi gushakira akabanza ubwo ningera nzamushaka ikibazo rero ni kimwe yagiye ari igikara ubu Kigali ushobora gusanga yarebera nk'inzobe Ngo yabaye inzira yarabyibushye. gashuhe Ko ntiwamuyobe guko. manimero zamuvuganiraho njyana namushakisha kuri polisi ariko nkamubona 078 Kane 4 4 ninde uzampembaza Yewe nawe wamubonye nawe yayakwihera rwose nawe ariko mbona retse kari amafaranga ntugire ikibazo cy'amafaranga umuturanyi se umuturanyi icyo kintu kandi cyo ngiye guheraho ahubwo nzajyayo ibyo by'ikibanza nzabijyamo naramubonye yego sha ariko ubwo bukwe bwawe ngomba kuza ariko mujya mwihererana ibintu nicyo kibazo cyanyu muri rwanda